nanjye niko naje nisanga ahantu mbiri mu gihodi uriho ku bwanjye nanjye ndiho ku bwawe nakwita utari ukanyita utari igisambo gute none ndebera usibe ibintu arabizi wazi ko uri gufunga buri kanya yahese nembe nawe urazimenyere njye se nk'utazimenyere nawe mazi umenye ibyo abandi bamenye nawe nafunguye mbona nawe uzaba ari nkuru use imirongo mbamagaze n'icyabinteye urakizi. Hello my people, nyita Rwego cyangwa se unyite Rwego kabiri. Ninjye Rwego rwigamiye ibibazo ndetse n'abagambanyi, ntitaye ku banyanga cyangwa se ku bankunda, ntitaye ku bamvuga cyangwa se ku bacecetse, ntitaye ku bafana cyangwa se abatarabafana. Nimba udafite ikibazo kuri ibi ngibi kora subscribe. Uyu munsi ndi kumwe n'umuntu bita Emmy cyangwa se Emwite Emmanuel ariko mbyita agira ati kuba ndiho niko kazi kawe. Byagize ati buriya ntugafate umuntu umwite igisambo cyangwa se umwite umujura, ahubwo wakavuze ati ese boss umeze neza. Agira ati kuba ndiho niko kazi kawe, nahari ntago ubona ikintu ukora kano kanya mbere yo gukora ibyaha kugira ngo nawe uze ubirwanye. Emily niko naje nisanga ahantu mbiri mu gihodi ngo sipo yari kujya furate ukamanukanwa n'amatiyo wareba na bintu yamaremo hato ngo ugiye kuburana bikarangira ubaye umucumbitsi ngubwo natatu n'ejo atashe bikarangira nabwo utatashe ejo ngubwo ngo waribuze ejo ngubwo urira riti kongo subuyinu kujya shureni bikarangira nabwo utagiye ugategereza umunsi utazi cyangwa se tutabajeni abajeni batiti yesi nyagasani yeza barinde ibindi ngo naho ubukeye tuzananjye niko naje kwambuga amazina ni Hatangimana Jeremy. Amazina ni Hatangimana Jeremy. Izina ry'abastari baryita Emmy TV. Bamutse ukeneye kumbona. Nusa rero uve hano hantu uzaze ukoresha interview. Ndikwemereye. Umva ndabaye. None hari nakandi ga freestyle nshaka gushiriraho. Kakagoma nyine. Gakiyo nta kibazo. Aha, kuki mutwita ibyo tutari byo, kuki mutwita abo tutari bo, kandi ariko dutumye mubaho. Everyday nkora ubwonko, kuri no nshuro nakoze ubwonko, ibyanyu ndaje mbyonke mugenda mureba, kuko ni njyewe de bande ubihakana naza nde passe, nanjye ndamuha passe, atsinzire kino gikombe tumukarage n'uyu mudari, mu mutima huzuye agahinda, ibyo dupanga siko bigenda, iyo nza kumenya ku gapisi, sinari kuzira iyo bure, nikazanjye muteraniyeho, isheni yabaye umukoba. Ariko neshi gacika uzaba ugiye mu babaya uzabe kure y'ababaya utazazira n'aka kapure ufate bibiri usenge ujye mu rusengero usenge uko niko kuba umugabo ibyo nijyo banga baturusha ravia ngo kuki tukwita abo tutari bo kuki mutwita abo tutari bo kandi ariko dutumye mubaho twebwe uranyuriye ngo utubaye kuba niho kuba kwanjye ni wowe ni kuvuga ngo uriho ku bwanjye nanjye ndiho ku bwawe nakwita utari ukanyita utari igisambo gute niko tunyita igisambo kandi njyewe ngomba kubaho wowe ari uko wafashe igisambo akoze kumukoma nkayifata nago ariko umuntu yamaye mwana arangije none nawe ahita acije ubusambo noneho ukuntu ari kubivuga neza ngo nyine ngo narebaga akaririmbo buri wamubaza iyo ndirimbo uwo muhanzi yavuga nashakaga kureba ngaye saramuzi kari poro ako nacyo zakubeshye neza oya barakubeshye arambeshe ariko ako nacyo kuri yareka nkubwire turi abantu b'abagabo nta muntu utagira ikosa kandi ikosa si ikosa ahubwo ikosa ni ukurisubiramo ukimara kubona ko ikosa ari ikosa ntuzigere n'umunsi wa rimwe uryongera ibintu bimbayeho ni agashya ibintu bimbayeho bro ni agashya ako nanjye none ngiye kuzaza naramenye ubwenge bino mubona umuntu yayagaye ngo yereme ngo wingo beza bite ngo ni we ati ni byiza bimeze nk'uko wabiteye byigumanye ugutusha wavuga ko disi iyo nekeresha inkingo baneye umubyeyi yameye kajyana avuga ati peti wanjye gihinja none uramurumbiye none ndebera usibe ibintu arabizi wazi ko uri gufunga buri kanya yahese nembe nawe urazimenyere njye se nk'utazimenyere
nawe mazi umenye ibyo abandi bamenye, nawe nafunguye bwo nawe bwasi uzaba ari nkuru. Use imirongo mbamagaze n'icyabinteye urakizi. simwabuza gukora ibyaha byanyu niko kazi kanjye mubayeho kubera kuvuga ngo uyu mutipe agomba kubaho, kandi mu kubaho nuko wagomba ujya gukora icyaha nuko agomba gufata umunyabyaha. Ntabwo ari ngombwa ko njye nyikora, ushobora kutagikora n'undi akagikora, ariko nawe nicyo kintu kigomba kuba kikubeshejeho kugira ngo ubeho. boss rakoze kitabayeho nawe boss kwitegeza mu munyereko uri boss kubonye ko ngumye na Jean kubera akazi kawe bikubyumva. Ariko buriya hari ikintu abantu bajya bibaza mu buzima. Umuntu akaza akakubwira ngo urabona ngo njyewe ngo ndi hano ngo ariko ngo ndi hano ngo ku bwanjye. Nta muntu uburiho kirazira tuba turiho kubera abantu tubereyeho abandi. Ni ukuvuga ngo akamaro kanjye urumva kazagira igihe nabereyeho umuntu, wowe utamberaho ntabwo nzabaho. Ni ukuvuga ngo ubayeho ku bwanjye nawe ubayeho ku bwawe. Undi magirane ni ugufashanya. uri boss wanjye uri boss wanjye nanjye ukaba boss wanjye. Doko nta muntu numwe oyabwo njye ndi n'umukozi wawe. Oya uzi impamvu se n'umukozi wawe ngomba kuza kuguhiga wapi? Nibyo ntabwo uri umukozi, ahubwo uri umukozi wa leta. Kubaye iwanjye nakubwira ibyo nari ngiye gukora cyangwa ibyatumye uza kumiga kandi ujya kubikora. Ikintu uri kucyumva neza. Ngo iyo umuntu ari umukozi w'umubosi amutegeka ibyo akora, kandi ninkubwira ngo ujya kwiba nuko nanjye nzaba nabikunze nanjye nanabikora, ariko nkavuga ati mfite umwanya muke ajya kwiba. Noneho njyewe iyo ugiye icyo gihe uba ubaye umukozi wanjye. Nicyo gitumye rero umuntu aba umukozi w'umuntu ukumva ari uko yamutegetse. Tubaye ingaru usanga harimo n'amahirwe. Gusa nta muntu mbabaje nk'uyu mubyeyi. Buri wese afite agapeta rero, kandi nanjye mfite Rogani wanjye. Ubu ngubu buri cyumweru bambazaga ngo ifu y'igikoma ngo yashize, nanjye nkavuga ati reka mwihiringa nkakubi, kandi ubwo njyewe ndimo ndariga muhana imodoka sinabikubwiye. Mungano serera nkanda tuba turetse mujye mu modoka turajyamo. Ubundi akabuze umuguzi gasubirana nyirako. Wigira i Kigali, reka twigire na Rubeje Karama nyirize. Apande bivuge se ibyo avuga ni ukuri cyane, batarimo n'amayi.